ari uwo mutagatifu amina gira amahoro ya kristo muvandimwe turacyakomeza rero kuganira ku ivanjiri yanditswe na matayo umutwe wa cumi umurongo wa 39 niwo turiho havuga ngo uwihambira ku bugingo bwe azabubura nawe uzahara ubugingo bwe ari njye agirira azabuhorana jambo ry'Imana dushimiye Imana iri jambo rero niryo ryatugejeje mu mugani w'abakobwa icumi abakobwa b'abapfu n'abakobwa b'abanyamutima iri jambo niryo ryatugejejemo kugira ngo turebe uko umuntu yakwihambira ku buzima bwe cyangwa se uko umuntu yagerageza nyine kubuhambukaho kugira ngo azaburonke mu gihe kizaza twaraganiriye rero tubona abo bakobwa b'abanyamutima n'aba bakobwa b'abapfu tuza gusanga ko bari abakobwa bamwe ariko bakaza gutandukanywa n'uko impanda yari ivuze mu rugendo rero hari igihe uri kumwe n'umuntu ukibwira ngo murasa ariko mu by'ukuri hari ibanga akurusha we yifitiye itara ryaka nk'uko n'iryawe ryaka ariko afite amavuta kuko iki ngiki tucyumvikaneho babakobwa batandukanyijwe n'uko abapfayongo babwira b'abanyamutima bati nimuduhe ku mavuta yanyu kuko amatara yacu agiye kuzima ariko abanyamutima barabasubiza bati ahubwo nimugana abacuruzi mwigurire tutavaho tubura aduhagije twese aha jambo ry'Imana ni mujyemo abacuruzi mwigurire kugira ngo tutavaho tubura aduhagije twese ubwenge ariko ntabwo ukabugira ariko muvandimwe ukamenya uko usubiza umuntu muri kumwe haleluya none se ko ashaka kukwambura itara ryaka bashaka kukwambura amavuta wenda nawe amavuta wari ufite ntabwo ahagije wenda se nubwo ahagije bwose uravuga uti nayo igihe rwose yanarayabaze nsanga zamara kiriya gihe noneho rero ubwo abanyamutima bajya kugura bagiye bagura bavuga bati twebwe reka duteganye ko turi bumara umunsi wose ijoro ryose ducanye amatara none rero ngewe itara ryanjye uko nsazwe ndizi iyi peteroli ni nyishyiramo iracana ijoro ryose ukaba ufite ako ka donc iyo mibare uyifite noneho undi akaza akakubwira ati noneho mpaho avuga uti rero nindamuka muhaye ko ngewe napfunyitse impamba iri bungeze kugeza mu gitondo none ni inyamuhaye amavuta ntabwo ndibuze kubura urumuri n'ijoro akagira rero ngo utaza kubura urumuri ugahitamo kumubwira ngo nawe najye kwishakashakira ubwo rero bikaba bisobanuye iki rero icya mbere ibikorwa byanjye ni byanjye bwite haleluya umva ntawe uzagororerwa ku bikorwa bya mugenzi we nicyo ngicyo bishatse kuvuga ariko wishakira ku mavuta kuko ubushobora kuri kuvuga ngo none se ngo kuki batabahayeho kandi umukwe yari yaje ibikorwa by'umuntu ni iby'umuntu ku giti cye ntabwo ari iby'umuntu na mugenzi we bityo rero muvandimwe wikuremo cya cyo kuvuga ngo nzahembwa kubera ko umugabo wanjye asenga nzahembwa kubera ko umugore wanjye asenga reka azaba yifitiye amavuta ye bwite nawe usabwa kugira yawe bwite nibyo ngibyo wishakira ngo ariko ngo aba bantu ngo nabo bari abagome ubwo se ko umukwe yaraje amavuta bari bakiyakeneye kugize batayabahaye nanjye nkiri umwana niko nabyumvaga kandi ubwo ndi kukubwira ibyo nibwiraga kubera ko umukwe yaraje abo bantu bari bagikeneye amavuta mu by'ukuri none se yabaha bagenzi babo ubwo ibyo byose igihe bateganyaga kuyacana urumva cyari kirangiye none se kuki batabahaye n'aba bakobwa n'aba bari abagome ahubwo sinzi impamvu umukwe yabashimye yavuga ati muve imbere namwe mwabisambomwe ko bari bimye bagenzi babo ku mavuta siko bitekereza siko wabyibwira arero yumvise ijambo ry'Imana rikubwira muri babiri bazaba bari gusya umwe azagenda udasigare muri babiri bazaba baryamye umwe azagenda udasigare haleluya kubera ko umuntu yibikiye impamba ihagije haleluya njyewe iyo ndi gukora ndi gukora ibikorwa byo gukiranuka muvandimwe ndi gukora ibikorwa byo gukiranuka ndi kubyikorera ntabwo ndi kubikorera wowe sindi kubikorera umugabo wanjye sindi kubikorera abana banjye cyakora Imana nibagira neza ikabahera umugisha ku byo nakoze nuko bazarya uwo nguwo kandi uwo bazabona n'uwuyu munsi ntabwo bategereje ko isaha y'impuhwe z'Imana izavuga kugira ngo barye ku byanjye oya ni buri wese niyikorere buri wese niyirukire buri wese niyigireyo buri wese niyibarize ibye buri wese niyikorere ibye buri wese niyandikishe
mu gitabo cy'ubugingo ntuzategeze ngo runaka niyandikira ngo nange ubwo nzaba nanditswe ngo runaka nagende ngo ngireyo ngo ariko ngo nabivuge ngo twese ha reka nkubwire imbere y'Imana uri ikinege muvandi ibikorwa bya Louise ni bya Louise ibikorwa byawe Gatarina ni wowe Gatarina ibikorwa byawe Nyesi ni wowe Nyesi ibikorwa byawe Anastasia uri Anastasia ibikorwa byawe inde ubu ari we wese mbese ubwo mba ndi gutinye kuvuga amazina y'abantu mfite muri audio ngo tavaho uvuga nkwingo none ngo ntiwumva atingo kwa mvuze we hehe oya humura ariko ndakubwira ngo ibikorwa byawe ni byawe bwite ntabwo ari byawe n'umuryango wawe itara ryawe ni ryawe bwite ntabwo ari itara ryawe n'abana bawe ntabwo ari itara ryawe n'umugabo wawe cyangwa n'umugore wawe itara ryawe ni ryawe bwite ntabwo ari itara ryawe n'ababyeyi bawe cyangwa n'abavandimwe bawe oya itara ryawe ni ryawe bwite Haleluya umunsi nyagasana azavuga ati ndaje buri wese ni itararye Amina buri wese ni itararye uzahaguruka ni itara ryawe n'amavuta yawe na keso kawe ubwo se babakobwa barahagurutse utweso baradusiga iyo badusiga abakobwa bapfayo ngo bari kwihereza bagasa ariko haleluya umva mu guhaguruka wa mukobwa witwararitse yahagurukanye itara niki na keso Maze rero kakeso reka nako nkubwira makuru yako reka rero nako nkakubwire kakeso wa mukobwa yari yaryamiye amajanja avuga ati akeso kanjye atagira ugakora ariko kandi nta n'uwari kugakoraho kuko babakobwa babapfayo ngo bari basinzire nta n'uwari baza makuru yakeso bayamenye igihe iki bayamenye ari uko umukwe avugije impanda agiye kuza Haleluya nibwo bavuze ariko uziko nta namavuta twari dufite ariko wibuke yuko mu gukanguka ngo batunganyisha amatara yabo mu gutunganya amatara yabo niki wongera urumuri mu kongera mu rumuri birashoboka ko bafashe ya mavuta bakayasuka mu matara none warero babandi babapfaye ngo bakavuga none nayo se mwaduhaya amavuta makobwa akavuga tereka reka ubuso urabona amavuta mfite ntago ari bwuzu ritara ubwo se ndaguhaho reka Haleluya umva ishakira amavuta yawe muvandi haleluya ishakira amavuta yawe bikomeza gutegeza mwigwa ku munota hanyuma ngo nzasaba yambwira Yesu Kristo nuzambabarire tujya tuganira umwami w'amahoro nkambwira ntizara abantu nzazana ntuzabimenye njyewe nzaza mbafashe mu ntoki njyewe umuntu uwo ari we wese wamenyeye mu isi nanjye haleluya nanjye nzamuvuga ariko imbere ya data nanjye nzamuvuga Yesu Kristo kavuze ngo uzankunda nanjye nzamubwira data nanjye ndavuga ni Yesu we ni nanjye uzankunda nzamukubwira hari abantu njya ngenda nkambwira ni nyagasa ni umuntu ufite aka kamenyetso nawe umenye kwa haleluya umva Haleluya ndagenda imbere ya Yesu nkavuga ni none ko yampaye icicaro nkamubwira ni rero nyagasani ntabwo nicara na runaka atari yaza ati runaka se kandi runaka bitebye nuzi ko cyagiye nariraga runaka ariyo wamojeje muvandimwe we amarira aratworoheye amaseka niyatugoye maze umpaye guseka se nanjye ningeraho nseka nkwibagi byashoboka bite nakwibagirwa ne haleluya waranteye guseka nkihumeka umva muvandi twumvikane nanjye humura aho nzagera icyo nshoboye nzagikora icyo mbwira abantu ni njyewe ntengera imbere ya Yesu Kristo nanjye nzikunguza ariko dusuzi ko hari igihe umwana agira gutya akafunga umutwe bati irya ati sindya bati suraburike ati ndabura runaka iruhande rwanjye bati nimuhamagara runaka wamburije umwana kurya haleluya bakamuhamagara ariko akaza amina ariko nanjye kugira ngo nzikunguze nange kurya nuko uwo muntu nzaba ntaramumenye we nzaba haleluya haleluya umva burya kugira neza ni byiza hari igihe ugira neza nuko bikakugaruka muvandimwe wanjye nkunda rero nanjye njya mbwira Yesu Kristo numva hari abantu nzakubwira njya mubwira ariko njyewe nanjye mwiheraga kado yarakampaye kandi ntabwo nkakubwiye haleluya yarakampaye kuko umunsi nzamugera imbere nanjye hari icyo nzabaza nanjye hari icyo nzavuga muvandi ubu se ndi ku kazi ushaka uri kunyumva ndi kwahagira gutyo turi umugore ari kwiruka ntabwo ndi kwiruka nicaye muri sari wanjye haleluya ndi mu kazi ariko ka Yesu Kristo ndi kukubwira kandi iyo nkubwira muvandi mwereka nkubwira wenda ushaka kutari kundeba ukaba wifuza no kundeba ukafata abameze gutumva mba ndi kwihanagura ibyo byamanutse reka byashotse ariko ndi ku murimo w'Imana rero ya ntabwo nzakorera umurimo w'Imana nicaye negamye mu ntebe ashwi aha oya
murimo w'Imana njya kukora nkahaguruka haleluya havuga ni ikambwira ubwoko bw'Imana maze nkababwira ye nkababwira kandi nziko bibageraho kandi nziko bibakiza nziko biba haleluya birabazamura rikwirwa nange ubu ngubu ubu ngubu kokoreka nkubwire muvandi niba warigeze ubona ahantu baterije iki ku modoka nange ubu ngubu niba ndi gukaraga icyuma kugira ngo iyi modoka yacu anawe urimo ikomeze zamukubwo ndi kugira nabira oya reka nkomeze interije iki haleluya reka nkomeze nongeremo kugira ngo dukomeze tuzamuke muvandi tugana hehe mwishuro muri uru rugendo rero buri wese afite akamaro buri wese afite icyo agomba gukora nawe akamaro kawe karahari njyewe iyo mvuze ibyanjye ntabwo ari ukuvuga ngo ruwize wenyine niwe ukorera ijuru oya ntabwo ari cyo nshaka kuvuga nawe ushobora kuba uri gukorera ijuru aho ngaho wicariye ushobora kuba uri gukorera ijuru mu gusenga hari abantu benshi bajya bambwira bati ture gusengera nkavuga nti aleluya amina nabyo biba bikenewe none se ariko birazwi Petero yabwiye Yesu ati n'ukuri uri Kristo umwana w'Imana nzima Yesu aramureba ati Petero we ati ibyo ngibyo ntago ari umubiri n'amaraso byawe bibikubwiye ni Roho Mutagatifu bikubwiye mu kandi kajya mu ivanjiri zegeranye buretse ndaza kwagushakira mu ivanjiri zegeranye Petero Yesu aravuga ati ariko rero nubwo mundeba ngiye gupfa Petero ati reka ninde wagukoraho duhari tuzakurwarira Yesu aramureba ati Petero we iyo ni shitani ikuvugishije uwo se Roho Mutagatifu ni ukuvuga ngo kakarugo ka Petero mu kanya kavuyemo ibya Roho Mutagatifu mu kandi kanya kavuyemo ibya shitani rero Petero ntabwo namuseka nawe ntabwo wamuseka kuko Petero yaravugishijwe n'umubiri yaravugaga ati usu ubuko Yesu mukunda ehehe bibaye no gupfa napfa nakwemera ehehe nkarugwanisha imbaraga zanjye nanjye nkabakubita Tagasani humura mfite uruboko kuko Yesu yarebaga uruboko rwa Petero Petero ngo arafite imbaraga cyane noneho Yesu aramureba abona ko koko Petero ibyo avuga donc Petero yarafite ubushake buriya ngo yari intwari cyane yari afite imbaraga ari umunyembaraga ariko akaba n'umunyentwari mbese yari umuntu bavuga umuntu ushabutse kandi icyo yiyemeje yaragikoraga kandi yakwiyemeza ntasubira inyuma buriya rero uko Petero yari ateye gufite icyo kwagiye gutuma Yesu agenda amwiyegereza Yesu amukunda Yesu agendana na Petero cyane kandi kugera nubwo amushinze abana be aramubwira ati ragira abana be intama zanjye ni ukuvuga ngo nuko yabonaga ari we ufite izo mbaraga zo kubikora uko Yesu abishaka kandi iyo usomye ubuzima bwa Yesu usanga igihe kinini Petero agaruka mu buzima bwa Yesu Yesu yarabazaga ati mbese muratekereza ko ngende ndi Petero akaba yashubije Petero akicara atari kubundi ati akaba arabajije n'abandi bigishwa rero bareba ukuntu Petero watinyuka ari igihe ngo Yesu Kristo yarabinganije ubuzima bwe n'intumwa ze hari igihe Yesu Kristo yabaga yikarumye ari kwego ko Yesu Kristo ngo ari ikarumaga akagira gutya akavuga ati musezerera abantu batatu nuko Yesu Kristo ngo akagenda wenyine wongeraho iryo jambo wenyine ngo bakamusanga ahantu yiherereye ari kwisengera ubwo rero yagendaga wenyine ni ukuvuga ngo kugira ngo agende wenyine Yesu yabaga yikarumye babona yikarumye rero bose bakagira ubwoba bakavuga bati se ko tureba yacecetse yaboze yarakaye se ubu se ninde uri bumuhangare Petero ati mufite ikihe kibazo bati twashakaga kumubaza uyu munsi wenda turateka iki zahari twashakaga kumubaza none se amafaranga yo guhahisha turayakura hehe twashakaga kumubaza none se umuriro turi buwugure iki kuko Yesu Kristo ni intumwa ze bari basangiye ubuzima bwo mu isi Petero ati ibyo ngibyo nabyo reka nze njye kumureba mufite icyo kibazo akaba bakamubwira ati akagenda nyagasani dufite ikibazo iki niki bakabona ko Petero ashirukanyije donc afite ko gutinyuka ubwo rero kubera ko Yesu iteka yabonaga Petero azanye ibyo ariko Yesu nawe yabikoraga azi impamvu yabikoraga agira ngo abereke ko Petero abishoboye haleluya mbere yuko nyagasani akuvuga ariko abanza kukwerekana haleluya we mbere yuko Yesu Kristo avuga icyo agushinze abanza kwerekana ko gishoboye haleluya amina Haleluya. Yesu Kristo mbere yuko yerekana ko Petero ashoboye kuragira abana b'intama ze mbere yuko amubwira ati ragira abana b'intama zanjye yabanje kwereka abo bana b'intama ze ko Petero abishoboye koko. Haleluya. Nuko Petero rero bamaze kubibona akajya avuga bati rero turamutse twitewemo na Duwaye ni wowe twatora ariko kubera ko bari kumwe na Yesu ntabwo bari gutora Duwaye birumvikana. Ariko niyo babonaga Yesu rega Yesu yari umuntu ariko ari n'Imana rero ya
none se yavugaga ati nge naje nturutse kwa data nge naje nturutse ejo nibumvaga ibyari byo akavuga bati ariko ko ntacyo turi kumva Petero uri kubyumva Petero zimureke mbasobanurire ubwo rero Yesu Kristo yabaga yagiye kwiherera yagiye gusenga Petero yabari kugari kumwe nabigishwa ba Yesu ababwira ati mwebwe rero ntimugira ubwoba bakamubwira bati nuze kuri abatwataye byose tukaba twaramukurikiye buri azatu azatugororike ati muretse naza ndaza kumubabariza Petero agashirukanya akajya kwa Yesu ati none twe twasize byose tukagukurikira nyagasani uzaduhemba iki ibyo byose rero ni ukuvuga ngo Petero yari umuntu bishoboye noneho rero nyagasani Yesu nanjye njya mubwira nti nkuko wakunze Petero natuzakomeza tukunda haleluya amena nukuri aha Yesu Kristo mbere yuko hey, azaza dutunguye cyane haleluya bumvise ukuza kwa nyagasani abiteguye ntimuzatungurwa nimuhumure hazatungurwa barangaye hazatungurwa basinziriye ariko haleluya amina haleluya abari maso ntago bazatungurwa abari maso ntibazagira ubwoba kuko akamu ni kamara kuvuga bazakanguka haleluya nakubwiraga rero nahangaha ndi gukorera nanje nubundanje ndi mu mubyizi wanje nawe cyo gukora umubyizi wawe burara ngiye mara kuvuga ijambo ry'Imana nkabwira Yesu urinda nani wariko Imana amazi yo kunywa awi nuko akayama amazi atanga ubugingo haleluya amena haleluya Yesu yabwiye wa mugore wo kuri Samaria aramubwira ati unywa amazi yanyu yo kuri ririba rongera akagira inyota ariko ngewe amazi ntanga we yanyoyeho biba birangiye hehe ni inyota umugore ngo aramwitegereza aramubwira ati ariko n'ubuteka mutwe umuteka mutwe ubuse wowe nta kivomesha ufite byonge iriba nirirerire wewe wavuga ute ko wampa amazi noneho ukongeraho ngo atume utongera kugira inyota ubuse wowe ubwo se waburuto mukora mbere wacu waducukuriye iririba Yakobo waducukuriye iririba noneho uramuruta aramubwira ati mugore nyemera nyamara ureba ntabwo ari utekereza ubwo kwa Yesu Kristo yamubwiraga irege iyo vanje nayo twayiganiriyeho ubwo Yesu Kristo yari yamubwiraga ngo yagendaga yihinduranya umugore arushaho kugirwa arushaho kumenya Yesu arushaho halelu yabonye ubwiza bwa Yesu amena haleluya nuko aravuga ati yo ndakwemeye nuko ubwo mugore mukwemera ntiyemeye ngo yicarane na Yesu gusa baragane arangije aragenda ajya kubwira n'abandi ati nimuze haleluya nuko nanjye rero ndakubwiraga n'ubu iyo ndi hano mba ndi guca akabyizi kandi Yesu Kristo agiye kumpa amamaza amara inyota twajyaga turiri bajyaga baririmba ngo amazi amara inyota ngo n'amazi bari kuvuga publicite yahuye amazi yahuye nagarayo Yesu Kristo tuwe nagarayo Yesu Kristo atanga amazi amara inyota kandi inyota yashira igashira burundu haleluya inyota irashira yarangiza gushira noneho ukegama ukavuga uti nashize inyota amena mbese ye kwa wegamye zinge nashize inyota none se ko wegamye nashize inzara amena ni ukuvuga ngo wamaze kunywa ku mazi ya Yesu ntago wongera kujya wiruka nkujya gushakisha ni ukuvuga ngo uba wanyoye kandi wahaze muvandimwe nkunda rero ubu rero aya mazi amara inyota amazi ya Yesu turi kuyanywa kandi twishimye noneho rero ubwo nanjye ndi kukubwira ni muri ba bakobwa batanu b'abanyamutima njye niho nifuza kubu nanjye ndi itara ryanjye ubu ndi kurishyiramo amavuta narangiza n'akeso kanjye nkaryamiyeho nkaryamiye amajanja naho nahunikira rero ya naho nagira intege nke yangasinzira muvandi windeba ku maso ha birakureba nundi bugasanga Louise yasinziriye ngwingo na Louise ko yasinziriye ndeka ha ibyo birakureba ariko akamu kagiye kuvuga muvandi nibwo uri bumenye niba Louise koko yarasinziriye cyangwa yari maso ubwo reka ndikuvuga njyewe naho mvuga Louise ushyireho izina ryawe nawe ehe twari turi kugenda n'umuvandimwe wawe ari kuvuga ngo ngahangaye ngo ngusukana ngo babigize ubutungane ngo ayegize umutagatifu ngo ayegize gute ngo turamubwira kwiba ngo akanga kwiba ngo gose azakomeza kubaho kuriya ngo ari gusenga ta ugasanga bakugize nayo wababwira ijambo ry'Imana ngo rero nta kindi yavuga wajyana mu muryango watangira kubabwira ijambo ry'Imana ngo rase ngo bagize ngo ari kindi ngo narindi ijambo rimuva mu kanwa umva muvandi wigira ubwoba bwo kuba wicanya keso kawe kandi karimo amavuta yawe
witerwa ubwoba nuko abapfayo ngo batarimo kubyumva oya ikomereze wowe urugendo ngo busengwe ngo kwigira ko ngo turusha se gusenga ngo twegwe se ngo ntujya mu misa ngo twegwe se ngo ntugira gutya ngo ariko gasanga ngo riya bajya mu misa rimwe na rimwe ngo ariwe rimwe ntanaje no mu misa bayo bagasanga ngo ateye hejuru ngo nkunda Yesu ngo yeye ngorera Imana ngo arabeshya ngo numuteka mutwe umva muvandi naho bavuga gutyo iturize akamukagiye kuvuga nuko rero turibuze kumenya ese twadusaho utura uragafite Hey, ibihe birakomeye rero byo kugira ngo buri wese yicarane agasaho akeso karimo amavuta. Nyamara rero nubwo abakobwa b'abanyamutima babwiye abapfayo ngo bati nimujye kwishakira nimurebe uko mwakwirwanaho kuko ibihe birakomeye abapfayo ngo nta gihe bari bafite. No kuvuga rero ngo hari igihe bashoboraga kubikora ntibabikora. Hari igihe bashoboraga gukopera kuri babandi b'abanyamutima ntibabakopera. None bagiye gukopera igihe cyarangiye. Amasaha yabagendanye. Igicuku kiranishye. None umukwaraje barajya hehe muri uwo mwijima umeze gutyo. Barajya hehe ayo masaha koko. Ubwo se ko nabonye ahantu henshi nitubishyira mu buzima bwacu busanzwe amastasiyo ya esanse yose ninjoro arafunga kwa muganga bagira abarari zamba ariko burya hari igihe kigera igicuku kinishye bose bakisinzira nigeze kurwaza umwana mu bitaro narabibonye hari amasaha niyo yaba abiri cyangwa isaha imwe ariko bigera noneho sare bakazimya amatara abantu bose bakaba muri ce iryo narabyiboneye uko mbikubwira rwose naraye muri sare ikomeye cyane kuko bari banadushyize mu cyumba kirimo indembe umwana wanjye yararwaye umusonga arembye ariko nubwo byabaga bimeze gutyo izo mashini zirimo kuvuza induru ariko wajyaga kubona ukabona bajimije amatara nuko abantu bose bagasinzira ibyo byabayeho rero ni ukuvuga iki rero ni ukuvuga ngo ahantu hose bajya bagira igihe cyo kuzimya amatara no kuryama ni nacyo rero aba bakobwa b'abanyamutima n'abapfu bagezemo cyo kuhunikira cyo gusinzira ariko kandi baryamiye amajanja kuko bari bazi ko baryamye bategereje umukwe igihe rero aba bakobwa bagiye kuyagura umukwe aba araje nubwo ngo inzogera yaravuze bose barahaguruka batunganya amatara yabo barayacana bimeza neza mbese baritegura umukwe abarinjiye yinjiye rasanga babandi b'abanyamutima barahari rwose n'amatara yaka barishima bati bana banjye mwabaye maso rwose mwari muntegereje nubwo naje ninze ntabwo yabaje ngo ntabwo mwari mwasinzire sibyo ntabwo yababaje kuko yaravugaga ati ibyo nziko bibaho nyagasani Yesu azi ko ushobora kugira intege nke y'ukaba wacumura ariko abandi bo baravuga ego ku muntu usesenga nawe aracumura iyi birashoboka kuko ari umuntu gusa aho guye ntukaharyame muvandimwe ngo uhahere hanyuma rero ngo nuko umuryango urakingwa umukwe yaraje abiteguye binjirana nawe mu nzu y'ubukwe nuko umuryango urakingwa hanyuma ba bakobwa bandi baraza barahamagara bati nyagasani dukingurire warabasubiza ati ndababwira ukuri simbazi nuko rero murabe maso kuko mutazi umunsi n'isaha twabyumvise abakobwa rero baragiye bagiye gushaka amavuta bayabona batayabona ntawe utubwiye uko byaje gukurikiraho ikiri cyo nuko bagarutse reka tuvuge ko bari bayabonye none se ayo mavuta ya nyuma yuko umukwe yafunze hari cyaba kikumariye reka tuvuge ko bayabuze bayabona se bayabura kwinjira byari bigishoboka reka data no kuvuga ngo hari ibikorwa dukora bikaba ari ibikorwa by'impfabusa mu bikorwa by'impfabusa rero nshobora kugutungira umurutoki bimwe ibindi nawe ukazabyishakira kuko ukurikije icyo ngiye kugutungira urutoki nawe uraza kumenya ibikorwa by'impfabusa dukora ibikorwa by'impfabusa rero birimo kubura ukwemera bikabamo kubura ukwizera bikabamo kubura urukundo ayo magambo uko ari atatu ayo ngayo utayafite bya bikorwa byose biba byabaye impfabusa niba utemera Imana ukabutizera ukaba udafite urukundo bya bikorwa byose uzakora niyo wamanura ijuru rikamanuka rigahagarara ku butaka nuko rikongera rikazamuka udafite urukundo n'ubundi byaba ari iki impfabusa
mbere na mbere rero nimureke tugira urukundo ukwemera ukwizera n'urukundo byose uko ari bitatu birajyana ariko ikingenzi n'iki ni urukundo kandi urwo rukundo nirwo rugomba kuranga abakristo abakristo Yesu turangwe n'urukundo nimurangwe n'urukundo mora mutima zanjye bana badata mwiture w'ituro rimusingiza mutangarize bose ibyo rukundo rwe muririmbe indirimbo z'urwunge n'ukuri nimurangwe n'urukundo urukundo rero rwa Kristo ni rwo rwadushyize hamwe nkuko tujya tubiririmba ngo nimuze twishime kandi tunezerwe dutinye kandi dukunde Imana nzima ahari urukundo n'umubano Imana iba ihari aleluya mu rukundo rero byose birashoboka nimugira urukundo indirimbo z'urukundo ni nyinshi we kandi Yesu Kristo akavuga ati mukundane nk'uko nabakunze icyo zaranga ko muri abanjye n'urukundo muzaba mufitanye mbese urwo rukundo ruturange hose koko Yesu we ntako tatugize mwami wanjye ntacyo tatubwiye twari naniwe ubu ninde utazi ku rukundo ari rwo soko ya byose koko ninde utazi ko kwemera haleluya kutubera urufunguzo rutwinjiza mu ijuru koko ninde utabizi ko ibikorwa bidashingiye mu kwemera biba ari impfabusa none se uzakorera nde niba utemera ko Imana iriho banza wemere ko iriho ubone kuyikorera izere ko Imana itabeshya kuko n'abandi bose batubanjirije itigeze ibabeshya nawe wizere ko itashobora kukubeshya murageze ukoreshwe n'urukundo ibyo bintu uko ari bitatu rero utabifite ntabwo ndibuze kujya muri detaye ngo udafite urukundo ryagira gutya urabizi udafite ukwemera kora gutya urabizi ibyo twabiganiriye igihe gihagije kandi niba ngombwa tuzabigarukamo twagiye mu ndanga kwemera tuvuga ukuntu nemera Imana data ushobora byose wari mu ijuru n'isi ndamwemera ye nemera Imana mwana ndamwemera ye nemera Imana roho mutagatifu tumuganiraho ariko muvandi icyo tutavuze ni igiki koko dusubiremo tugere gusura mu ndanga kwemera yacu reka nshake inyigisho zo mu ndanga kwemera tuzisubiremo kuko birakwiriye ko tugenda twumva aho tujya birakwiriye ko tubanza kumenya ngo abakobwa b'abanyamutima n'abakobwa b'abapfu ni gute n'abandi umupfu ni gute n'abandi umunyamutima uzabura umupfu ni ibikorwa byawe bibuze mu kwemera kwizera n'urukundo uti bizabura gute ibyo nabyo yewe ngiye kuzigarura guhereje nzashaka inyigisho zijyanye ku ndanga kwemera yacu tuyigarukemo muvandi kandi urikumva iki tugaruyemo ubwo rero hari uzavuga ngo none se ngo yewe ngo hagarutse inyigisho za kera ngo byageze ndi ubwo rero mba ndi kwigisha mvuga nti mugerageze mwumve kandi ikindi kintu Yesu Kristo ari kumbwira ati rero abatagenda ntabwo uribuze guhagarara ngo barinde none uzarinda abantu kugeza ryari abagenda muze tugende abatagenda muzi ko twabarinze cyangwa se abagenda buhoro wenda reka twe kuvuga ngo abatagenda kuko biterwa hari n'ahaba network nkeya hari igihe se bishobora kuba byatewe n'iki birashoboka pe noneho hakaba nubwo wenda nanjye ubwanjye ntatanze inyigisho kubera ko nagize ikibazo cya network hakaba nubwo wenda ntatanze inyigisho kubera iki nk'uko kare no kwa gatano twaganire ku nyigisho imwe ariko byose byari mu buryo bwo kurinda abari inyuma ubu rero niba umuntu akiri inyuma ataradufata ubwo ngubwo n'ubundi abanza atazigera adushyikira reka dukomeze urugendo ko niyo dusubira muri za nyigisho zatambutse nazo ziba ari ngombwa kuzumva kuko abantu benshi baravuga bati nazo nubwo twazumvise ntabwo twari twarazisobanukiwe ubu rero tugiye hehe tugiye mu ndanga kwemera yacu tugiye kureba bya bikorwa byo kwemera byo kwizera ibikorwa by'urukundo turebe ngo ni ibihe kugira ngo tutaba muri ba batanu b'abapfayo ngo kandi twibwiraga ko turi mu banyamutima ibyo bikorwa bibuze ayo magambo uko ari atatu kwemera kwizera n'urukundo ni ibikorwa by'abapfayongo nibyo birashoboka ko ushobora kuba ukorera Imana kandi cyane ariko udafite urukundo n'ubundi biba ari impfabusa hanyuma rero ba bakobwa ngo baraza barahamagara bati nyagasani dukingurire nyagasani kingura nitwe twagarutse ukavuga uti wenda yagiye kuvuga ngo ingwa nimubakingurire bari bagiye gushaka amavuta aravuga ati igihe cyarenze ntikigaruka ntabwo mwabikoze uko bikwiye mwabikoze nabi
Wayarara yabasubiza ati ndababwira ukuri simbazi ariko se koko batamurenganya igihe bari bategeje batanu b'abanyamutima na batanu b'abapfu yarazi ngo ni runaka na runaka kuvuga ngo simbazi ni ukuvuga iki ntabwo mwigeze mukora ibituma mbamenya naba nakiriye si ukubera ko biyandikishije gusa ahubwo bakoze ibyatumye mbamenya kandi kubamenya nuko bakoze ikintu nari nkeneye ko bankorera byari bikwiriye ko bakora ku gihe gikwiriye nuko uvuga ngo nguko kwa nyagasana zakumenya nago nyagasana keneye kukumenya ngo witwa runaka amazina yawe kwa ratatu cyangwa ne cyangwa tano nabwo ari cyo nyagasana keneye kukumenyaho akeneye kumenya ibikorwa byawe ari nabyo bizatuma kureba ariko haleluya bitabaye ibyo bose nabi abantu bose turaba Kristo bose turaba Imana ariko uburyo tuzaba mu mana buzaba butandukanye bitewe nuko tuzaba twabyitwayemo muvandimwe ibyo ngibyo nutabyumva nanjye nta kintu nzakora kugira ngo ubyumve haleluya turaba Imana ariko nidukore ikorwa bituma twegera Imana kurushaho yewe nicyo mubwiye Yesu aradushaka ariko kandi yavugiye mu ruhame abwira bose ngo habwirwa benshi akumva beneyo nuba beneyo rero uzaba mu buyezazi nutaba muri beneyo uzaba mu batazi kuko avuze ati abanda baza basimbazi ni ukuvuga ngo yababaye atari umucamanza w'intabera ubwo butabera bwababa bwamwihishe kuko mu butabera bose bafata kimwe butabera buringaniza bose icyarimwe abantu bose barengerwa n'amategeko ku rwego rumwe noneho rero umuntu akazajya azamuka bitewe na ubwe nicyo bishatse kuvuga yarababwiye ati mu butabera bwanjye ntawe nzi nta n'uwo ntazi ariko mu butabera bwanjye se nago icyo abandi batabonye ntago bishoboka bwoze naba ndi Imana y'intabera ndababwira ukuri simbazi nuko rero nimube maso kuko mutazi umunsi n'isaha iri jambo ni ryo turi burangirizeho uyu munsi mube maso kuko mutazi umunsi n'isaha ni nacyo nyagasani rero akomeza kutubwira cyo kuba maso akaba bitubwira muri Matayo umutwe wa 10 atubwira ati uzashakashaka ubugingo bwe azabubura ariko uzabuhara kubera nge uwo nguwo azaburonka muvandimwe rero urabe maso kandi usenge uyu mugani rero w'abakobwa 10 uratubwira ukuntu abantu bashobora kwitegura ko ntibazagiye bitewe n'umunota wa nyuma uko usanze uhagaze kuko bari bose bari bategereje bari hamwe ariko umunota wa nyuma watumye buri wese abone uwariwe ntabwo rero wagenda mwisi witwara uko ushaka ngo wibwire kuzagorerwa nka runaka wigengesereye ntabwo byakunda ntabwo byashoboka nawe ibintu baba bagenda babitesha agaciro bati ibi nibi ntabwo byumvikana mu buzima ku isi buse koko uyabyihore si ngombwa ko babyumva wowe reba ibyo bibiliya yumva nawe uba ari byo ugenderamo naho ubwinshi bw'abanyabyaha bwo ntabwo buzatuma icyaha gihabwa impundu ntabwo byakunda naho bagikomera amashyi ntabwo bibiliya izigera iyakoma amashyi adakomwe na bibiliya ntabwo dukwiriye kwiruka inyuma abantu twakurikiye Yesu turaba Kristo nimureka dukoma amashyi nkayo Kristo akoma apana kuvuga ngo isi irakoma amashyi ngo natwe tubajye inyuma nabwo ari uko tubaye nuko rero uwihambira ku bugingo bwe azabubura wumvise kwihambira ku bugingo icyari cyo ubuyo ubukunda rero ugashaka kubusumbisha Imana ugashaka kugira ngo mbese Imana izi nyuma yawe ubwo mbese uri gukorera muri esheke muri negative nawo uzahara ubugingo bwe arijya agirira azabuhorana kubuhara ni gute ugirira Kristo ni gute ukwemera kwibabaza akora kuziko nawe yaciye mu nzira imubabaje ariko agamije kudukiza kuwihambira ku bugingo bwe rero ni wa muntu udashaka no kurekura mbese agashaka kamuryohe gahore mwitama kandi n'abanyarwanda bavuga ngo akaryoshye ni gahora mwitama ariko hari umuntu ubushaka ngo akaryoshye gahore mwitama agakomeza rero kugira ngo gahore mwitama agakora n'ibidakorwa kugira ngo gahoremo uwo nguwo rero ntabwo azagororerwa maze rero tumaze kubona abakobwa batanu b'abanyamutima na batanu b'abapfu twamaze kumenya abo turi bo
kandi tumaze kumenya abo turi butwiyemeje ko tugiye guhinduka tugafata ukwemera ukwizera n'urukundo tukabishyira mu bikorwa byacu ibikorwa by'urukundo nta muntu utazi byari byo uzaba umusamaritani w'impuhwe uzaba yewe uzaba umunyamwe nk'uko so mu ijoro ari umunyampuhwe uzagira mbese byinshi cyane bizakuranga uzaba n'urumuri rw'isube n'umunyi w'isi kwera yuko uzaba uri gukoreshwa n'urukundo mu by'ukuri imbabazi zizaba ziri kuri wowe ubwiza buzakuriho ibyishimo uzajya utera amahoro utera ibyishimo mbese ubu umugabuzi w'amahoro uyu munsi rero tugiye guparika ahangaha twemeranyijwe yuko ibyo tumaze iminsi tuganira byadukanguye bikaba byaradukebuye tukaba tugiye gukora ibikorwa byo gukiranuka ibikorwa by'urukundo ariko kandi tutirengagije yuko tugomba no kugumamo kugira ngo ayo matara yacu ayo matabaza yacu ahorane amavuta natarimo tube tuyafite ku ruhande tuvuga tuti dufite reserve dufite stock y'ibikorwa byo gukiranuka niwumve yuko ugomba kugikora igikorwa cyo gukiranuka ngo uvuge ngo inkwa ndarangije oya wumve ko wakora mu fururizo wabyo noneho ukazicara wenda uvuga uti ahangaha sinashoboye gukora ko hari nk'igihe umuntu agira gutya wenda waba ufite nk'amikoro niyo nkunda kureberaho njye iyo mbona ibikorwa byo gukiranuka wenda kenshi mvuga ku mafaranga waba ufite nk'amafaranga ukavuga uti ngiye kubakira abakene batanu hari igihe wenda ugira gutyo ukaba ugakena nawe ntubashe no kugira uwo ugirira neza ariko kame mufite stock arabo wafashije kandi wagiriye neza abo nabo rero iyo bintu byakomeye barakwibuka kandi bakakwitura ukaba nka bya bindi nari nigeze kubabwira byakebo kajya iwa mugarura niyo mpamvu rero nkugiriye inama muvandimwe ngo ukore ibikorwa byo gukiranuka uteganya yuko nawe ushobora kuba mugarura noneho ibyakebo bikazajya bigaruka iwawe turangije rero iri jambo twemeranyijwe ko tugiye kuganira ku kwemera ukwizera n'urukundo mu ndangakwemera yacu indangakwemera nituyirangiza hari ikindi nyagasani yambwiye nacyo tugomba kuzakoraho hari ibyahishuwe kwabaye nkaho duparitse hanyuma hakaba na Bikira Mariya tuzongera kuganiraho ubwo rero kubera ko kibeho Bikira Mariya nibyahishuwe bigutegereje imbere ngemba ni kukubwira ni kanguka kanguka kandi ube maso tega amatwi kandi wumve ubeho nuko kandi wera imbuto imbuto yawe igumeho Imana iguhe umugisha Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amena.